Ni mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kora niho bamwe mu baturage bajyaga mu mirimo yabo nk'uko bisanzwe baje gutungurwa no kubona umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko. Ndetse mu gitondo ariko rwose nge nkuraniye hano uyu muntu nge navuye mu mujyi saa 5 nge ndumusuza ndamanuka nicara hari iwanjye hanze nahicaye n'isaha yose nigera mu nzu nagize ngo n'ubundi ni ibisanzwe ariko nkigera ruguru najyaga manuka hagati y'abasekirite bakabije namanutse mbura umuntu n'umwe ukavuga ati ibyanga byakunda none babajura baragarika nabaye nkiryama nkimara nk'isaha ntarasinzira numva umuntu arimo arataka ariko bari batatu uyu wari ntabwo yatakaga rwose ngo ijwi rive mu kanwa yanishye nka gatatu ubwa kane ndavuga ati burara bacitse aririza ntabwo nongeye kumva ndetse mu gitondo bambwira ngo umuntu yapfuye hano dukora muri shansi hano tukimenya mu gitondo yuko uyu muntu ari hano sibyo ko nyine hari umuntu wavuze numvaga agenda avuga ngo ntabwo namenye uwo ari we avuga yuko ngo yabakubiswe umudamu navuga ati noneho ahageze aravuga ngo dore undi muntu wasinze noneho uriya aravuga ngo ntabwo nasinze ahubwo nabangiriye nabi uwo mudamu si uko ko yubimenye ugahita utanga amakuru hakiri kare wenda bakaba yakurikirana bakomeza basobanura icyaba cyateye uru rupfu ndetse bakavuga ko baba babigizemo uruhare ari bamwe mu bashinzwe umutekano bazwi nk'abanyerondo y'abanyerondo yapanzwe uwo munsi buretse uwo munsi niba hari ikipe y'abanyerondo yapanzwe igihugu nacyo kibyigaho neza kijya kiba iyo kipe ifite nk'umupolisi uyiyoboye nibwo umutekano uzagenda neza no kuvuga ngo abanyerondo bagende ukwaho kuko yumva aremeye kuko ari umunyerondo ijoro ryabaye akagukoresha icyo ashaka ariko hari umupolisi ukwaza amategeko ayoboye rya rondo nta umutekano waba muzima mu gihugu yumva aricyo kintu cyiza bakubitaga inkoni yabo nayumva nta nkoni nigeze numva uyu munsi numvaga gusa uriya ataka yatatse rimwe kabiri gatatu mpita numva ntabwo yongeye tubyumva buri munsi hano baramanuka biruka rwose n'abanyerondo bo bari kumwe nawe ku mujura wirukanse ndabyumva iyo bamufatiye hano baba bari kumukubita ndabyumva kuko baba bakubita abataka ariko uyu munsi ntabwo nkubishije ataka yatatse gato ijwi ritava mu kanwa. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega ariwe Mugambire Ensiyeni nawe ahamya iby'uru rupfu rw'uyu mugabo mu magambo yagira ati kirango urakoze cyane ntabwo navuga ko mu gihe twabimenye dutangiye kubaza amakuru y'uwo murambo nta kigeze kigaragaza ko hari abanyerondo baba babigizemo uruhare buri gitondo tubona amakuru y'uko ijoro ryaramutse kandi tukarihabwa n'abayobozi b'irondo ahagaragajwe rero yuko hari abanyerondo baba bakoze urugomo rushobora kuba rwavuyemo urupfu ariko dutegereje ibiza kuva mu iperereza inzego zibishinzwe nizo ziza kugaragaza icyaba cy'ishuri yanyuma gukomeza kurushaho kubungabunga umutekano hanyuma igihe cyose hari ikibazo kivutse abaturage bakaba babigaragariza inzego zibishinzwe kugira ngo dufatanye gukumira icyahungabanya umutekano ndetse n'impfu za hato na hato ku muryango waba wabuze umuntu nawe nawihanganisha kuko cyane uriya musore nta nubwo twabashije kumenya amazina ye n'aho aturuka kandi no mu baturage bacu ntawe wari wagaragaza ko yabuze umuntu kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru imyirondoro nyakwigendera yari itari yamenyekana ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rukaba rwahise rutwara uyu murambo wa nyakwigendera kugira ngo hajye gukorwa isuzuma hamenyekane icyamuhitanye. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega. Babumva ko kurongora umuntu ufite ubumuga bibaha nk'ubukire amafaranga akaza
bagakora bikemera. Bamwe mu bantu b'igitsina gore bafite ubumuga bwo bugufi bukabije bemeza ko hanze hari abantu bafite imyumvire n'amakuru atari ukuri kuri bo, mu gihe hari abiyumvisha ko kugirana ibihe byihariye nabo mu gikorwa cy'urukundo kubahesha ubutunzi, ibyo bemeza ko ari nk'imigani. Bwa mbere baza bose bareba aho bagera, nyine bakumva mbese barakurangariye cyangwa bakagutangarira bakagushungera, nyine ukumva biguteye isoni cyangwa bikagutera ipfunwe muri wowe. Abagabo bo wenda nk'ikintu wenda nko mu myumvire yabo, nimba aba ari imico yabo cyangwa bishakira hari ibindi bashaka, araza nyine akakugira inshuti mukamenyana, ukagira ngo nyine nibyo uko ari mukuru, ubundi nyuma ariko akazi hari icyo ashaka, wenda akaba yakubwira se musohokane cyangwa muhurire ahantu, ariko yishakira kugira ngo muryamane. Kuko baba bumva ko umuntu wenda ufite ubumuga wenda ateye ukuntu abandi badafite ubumuga badateye, akumva yifuje kukumenya wese nk'ubu ngubu ayo mugabo nyine wankundaga kunsanga ku kazi tuba inshuti, ageze nyuma arambwira nyine akakunda kumbwira ibintu bya sexe cyane, sexe nkabyanga. Ageze aho arabinyibwira avuga ngo uzi ukuntu umaye nabe umukire. Numva nyine nahise numva ko abagabo bose hari ibyo baba batekereza, baba bumva ko kurongora umuntu ufite ubumuga bibaha nk'ubukire, amafaranga akaza bagakora bikemera, ariko ntekereza ko atari byo. Komeza avuga ko kugirwa urukundo nyarwo ari byo by'ingenzi kuruta kwitega ibitangaza. Iki ubutumwa bwa mbere nabaha, aho kugira ngo bajye bumva babangiza, ahubwo bajye bumva ko babagirira urukundo, nabo nyine bakavuye kure mu bitekerezo byabo, bagatekereza neza, bakitekerezaho, bakumva ko nabo ari abantu nk'abandi. Kuko nyine iyo hari ikintu kidasanzwe umubwiye ahita yiheba, agatekereza wenda ko atari umuntu se nk'abandi, akumva wenda hari icyo abura. Kandi nyine ubumuga ntabwo ari ibintu birenze, wabugira ukaba umuntu usanzwe ugakora byose ku buryo nyine ibyo ushoboye byose ubasha kubikora. Ndayisaba Emmanuel, umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga ku murongo wa telefoni, ubwo twamugezagaho iki kibazo gishingiye ku myumvire y'ibivugwa hanze aha, avuga ko ibi babizi nk'ikibazo cy'imyumvire kiri hasi. Nyine ngo abantu bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije n'abanyarwanda nk'abandi, birumvikana rero ko cyane cyane ku gitsina gore, igitsina gore gifite ubumuga ukuna gusanga gikorerwa ihohoterwa ritandukanye, cyane cyane harimo no kubona urushaho kubira bagora, ubwo abagabo uzi ko ari abantu akenshi bakunda kwifuza, uzi ko bajya bavuga ngo uyu ni kubera ubumuga afite ngo aterisha aba agira gute, ibyo byose rero kuba byakorerwa rwose ni ikintu tuzi, bari imyumvire rero y'abanyarwanda ikiri hasi itara ku gice bimwe na bimwe mu byo abantu bafite ubumuga, ariyo dusaba yuko abantu bahindura bakumva ko aba ari umukobwa nk'abandi, badakwiye kuba yahohotera gusa bashingiye ku bumuga afite. Kugeza ubu nta bushakashatsi buriho bwemeza ko abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije kuryamana nabo bizana ubutunzi, ahubwo ku rundi ruhande bamwe bemeza ko ari uburyo bwo kubifuza no kwishimishanya nabo ariko batazabana nabo akaramata, ibituma aba bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije babifata nk'ihohoterwa bakorerwa kuri bo. Javier Kamanzi, BTN TV, Akarere ka Musanze, mu Ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Aba bakozi batekera abanyeshuri ku kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Gatovu mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze, baravuga ko bitewe no kuba ibikoresho batekeramo abanyeshuri bizwi nka miviro bidahagije kandi ngakaba ari n'ibito cyane ugereranyije n'umubare w'abanyeshuri batekera, ibi ngo bituma bahura n'imvune zikomeye kuko bibasaba kwigora cyane bagakora ibishoboka byose bagateka inshuro ebyiri imbere ya saa sita, iki ngakaba ari ikibazo kibabangamiye cyane nk'uko bisobanurwa na Haragirimana Jean Damascene, umwe mu bakozi batekera abanyeshuri kuri iki kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Gatovu mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze. Nitwa Haragirimana Jean Damascene, nkaba ndi umukozi wa hano muri GS Gatovu, ese muri make ndi umukwikwi. Ibikoresho byo ni bikeya kandi no guteka biratuvuna cyane, bitewe nuko abanyeshuri ni benshi kandi tugateka inshuro ebyiri
ugasanga twe dufite imbogamizi kuko ibikoresho bikeye ariko tubonye ibikoresho byinshi bihagije ibintu byagenda neza ibikoresho bwo bidahagije ni bibi za muvero ibikoresho byo gutekamo n'ubugenda gutera imyera njamo ukuntu twiyaranja ni ukuvuga ngo wenda nk'iyo turi buteke nk'impungure na kawunga ibintu byose mbese duteka inshuro ebyiri ebyiri biragoye kuvuga ngo urafata imifuka itatu uyishyiremo nurangiza ushyiremo indi mifuka ebyiri icyo nicyo kibazo tuza guhura nacyo ariko tubonye nka muvera imwe ibumbiye hamwe ibyo byarushaho kuba byiza iki kibazo cya mivero ntoya kandi zidahagije zifashishwa mu gutekera abanyeshuri bo kuri iki kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Gatovu mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze kiranashimangirwa n'umuyobozi w'iki kigo Bwana Rwamuhizi Théophile aho nawe yemeza ko mivero zo gutekeramo abanyeshuri zidahagije ukurikije umubare w'abanyeshuri biga kuri iki kigo ibi ngo bikaba bigora abatetsi cyane kuko bibasaba guteka inshuro ebyiri imbere ya saa sita ikindi ngo bikaba bigira ingaruka ku myigire y'abanyeshuri kuko ngo hari ubwo amasaha yo kwiga nyuma ya saa sita burizwamo kubera ko ngo iyo abakozi batetse inshuro ya kabiri hari ubwo bitinda gushya maze bikagongana n'amasaha yo kwiga nyuma ya saa sita kuko abanyeshuri baba batarasoza gufata amafunguro ikibazo cya muvero biriya bikoresho dutekamo twahawe ibikoresho tugifite abanyeshuri bakeya icyo gihe twari dufite abanyeshuri 600 baduhereza muvero ntoya zari ziberanye nabo ariko urumva ko imyaka yagiye yiyongera ni ikigo kirimo kugenda cyakira abanyeshuri benshi ubu rero kugeza ubu muvero dufite ntabwo zifite kapasite yo gutekwamo ibiryo dutekera abanyeshuri barenze igihumbi twa ngo kugeza ubu duteka muri seri duteka kabiri kugira ngo dushobore kubatekera ku batetse birumvikana yuko bakora travail double bakora cyane ibyo tutumvikanye mu masezerano kuko niba ubundi yakaje agateka rimwe ubateka kabiri ku munsi mu byo urumva biramuvuna ahakoresha imbaraga cyane hanyuma ku banyeshuri n'ubundi mugihe amasaha yo kwinjira turayafata tuyafatamo kuko urumva niba tugeze hano abatetsi bagahisha wenda seri ya mbere saa yine bakongera guteka saa sita bakabahishije ya kabiri kujya kwarura ku abanyeshuri bibafata igihe ubwo rero byanze bikunze bitugiraho ingaruka ugasanga nk'amasaha y'ikigoroba twinjiye dukerereweho 30 ibyo rero byanze bikunze bigira ingaruka mbi ku myigire y'abana ubwo n'umwarimu wateguye kuri ya saha ye byanze bikunze kubitari bwubahirizwe nabyo hari icyo bimwangereza twari twagaragaje ko dukeneye muvero ziberanye n'abanyeshuri dufite ngo dutegereje igisubizo ni ukuvuga ngo twari dukeneye byibura muvero imwe ya litiro 1000 n'indi ya litiro 500 byibura muvero ebyiri zadufasha ubuyobozi bw'akarere ka Musanze nabwo buravuga ko iki kibazo gihari koko gusa ngo bwabisabye inzego zibishinzwe muri Minisiteri y'uburezi kugira ngo zibafashe gukemura iki kibazo uyu ni Nsengimana Claudie umuyobozi w'akarere ka Musanze nibyo rwose murakoze nundi ntekereza ko hari ubusabe twagize dore ko ibijyanye na mivero tubishyikirizwa na Minisiteri ifite mu nshingano zayo uburezi hari request rero twakoze uburyo twizeye ko mu gihe haba twaba dushubijwe ubwo nabo bafashwa kugeza ubu iki kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Gatovu cyo mu murenge wa Gataraga w'akarere ka Musanze gifite abanyeshuri basaga 1000 kandi ngo mivero batekamo ibyo kurya by'abanyeshuri zikaba zifite ubushobozi bwo gutekera abanyeshuri 600 gusa iki rero ngo akaba ari ikibazo gikwiye gushakirwa igisubizo mu buryo bwihuse naho ubundi ngo bitabaye ibyo byakomeza kubangamira imyigire y'abanyeshuri kandi bigakomeza no kugora abakozi babategurira amafunguro Gaston Nirembere BTN TV